Bene data, ndabashuhuje mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, muri kumwe na mwene so Pastor Jean-Jacques Karayenga, mugiye kuganira ijambo ry'Imana uyu munsi. Reka dusenge. Turagushimiye Uhoraho Imana yacu, turagushimiye kuri kumwe natwe. Twemerere umwuka wawe wera aza tuyobore muri aka kanya, tugiye kuganira mu ijambo ryawe, kugira ngo twunguke kandi ngo zacu zubake ku rufatiro ari rwo Kristo Yesu. Ni mu izina rya Yesu Kristo tubisabye twizeye, amen. Bagabo bene data, tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana dusoma mu rwandiko rwa mbere rwa Petero ibice bitatu ku murongo wa karindwi, ari naho dufite intego yacu. Reka dusome. Namwe bagabo, nuko mubane n'abagore banyu, mwerekane ubwenge mu byo mubagirira, kuko bameze nk'inzabya zidahwanije namwe gukomera, kandi mububahe nk'abaraganwa namwe ubuntu bw'ubugingo, kugira ngo amasengesho yanyu ye kugira inkomyi, amen. Intego tugiye kuganiraho iravuga ngo bagabo, mubane n'abagore banyu, mwerekane ubwenge mu byo mubagirira muri iki gihe cy'iterambere. Mu by'ukuri Bibiliya itwereka umugore w'icyitegererezo iyo dusomye mu gitabo cy'imigani igice cya 31. Icyakora nta gice cyahariwe umugabo w'icyitegererezo, ahubwo iyo dusomye Abefeso igice cya 5 umurongo wa 25 kugera kwa 33, hatwereka ko umugabo akwiye gukunda umugore we nk'uko Kristo yakunze itorero akaryitangira. Aho duhita tubona ko icyitegererezo cy'umugabo mu nshingano ze mu rugo ari Kristo Yesu. Ubwenge bwose n'icyitegererezo cyo kuyobora urugo agomba kubikura kuri Yesu Kristo. Umuryango wa Gikristo mwiza ni uwubahiriza amahame ya Bibiliya, ku buryo buri wese mubawugize yumva neza kandi akuzuza inshingano yahawe n'Imana mu muryango. Ikindi mu biranga umuryango wa Gikristo nuko abawugize bose baba ari abakristo, bakaba bafitanye imibanire y'ukuri na Yesu Kristo nk'umukiza ndetse n'umwami wabo. Umuryango si ishyirahamwe cyangwa kampani y'umuntu, ahubwo washyizweho n'Imana nk'umugisha Imana yahaye umugabo, irangije imuhamagarira kuwucunga neza. Umuryango w'ibanze ushingiye kuri Bibiliya ugizwe n'umugabo n'umugore we n'abana babo iyo bahari, baba ari abo babyaranye cyangwa abo biyemeje kurera. Nyuma hakabona kuza umuryango mugari, abo ni ababyeyi n'abavandimwe n'abandi. Umugabo niwe mutware w'urugo. Inshingano y'ubutware umugabo ahabwa n'ijambo ry'Imana ntabwo ari yo gukandamiza umugore we cyangwa ngo ibisobanura kwa muruta, ahubwo agomba kurubera umuyobozi kandi akayobora akurikije icyitegererezo cya Kristo wari umuyobozi w'umugaragu. Uzasanga mu mico myinshi abakobwa bategurwa kuzaba abagore, bakabigisha kurera abana bakiri bato, bakabatuma guhaha, bagaherekeza abagore bagiye kubyara cyangwa bakabafasha mu gihe babyaye. Ariko abasore ugasanga muri iyo mico ntibategurwa kuzaba abagabo, nyamara aribo bazaba ari abayobozi b'imiryango. Bityo rero kubyisangamo utarabiteguriwe bikabyara ikibazo. Ibi bituma benshi batakaza icyerekezo bari batangiranye bifuza gushinga imiryango, ugasanga batangiye neza ariko iherezo rikaba ribi. Kugira ngo rero umugabo asohoze inshingano neza yo kuba umutware w'urugo, arasabwa gufata icyitegererezo ku buyobozi bwa Yesu Kristo wemeye kwiyambura byose kugira ngo adutungishe. Mu rwandiko Pawulo yandikiye Abakorinto rwa 2:8, aratubwira ngo kuko muzi ubuntu bw'umwami wacu Yesu Kristo, uko yari umutunzi maze agahinduka umukene ku bwanyu kugira ngo ubukene bwe bubatungishe. Ntabwo Kristo
yatuyoboye nk'umutware ukomeye, ahubwo yiyambuye icyubahiro, yiyambura ubutunzi bwe kugira ngo twebwe dutunge, yiyambura gukiranuka kwe kugira ngo kube ukwacu. N'umugabo rero ushaka gufatira icyitegererezo kuri Kristo kugira ngo urugo rwe rube rwiza, akwiye kwigira kuri Kristo uko yabigenje. Ntabwo ubuyobozi bw'urugo rero bushingiye ko bamubona bakihinda cyangwa se ko umugabo atinywa, ahubwo icyubahiro cye gishingiye mu guha abashinzwe serivisi ikaba ari imwubahisha. Nicyo umugabo akwiye kwiga, gutanga serivisi ikwiye bakayimwubahira. Uyu munsi twubaha Kristo tukanamukundira ibyo yadukoreye, ndetse nubwo tutamureba ibyo yadukoreye bituma twumva turi kumwe nawe. Tumwigiyeho rero ubuyobozi bw'ingo zacu byaba byiza, umugore n'abana bahora batwubaha badukunda nk'uko itorero ribikorera Kristo. Akenshi muri iyi nshingano dukuramo ko turi abatware gusa, ariko ntitwibuke ko turi n'abanyantege nke. Mugabo jya wibuka kuri n'umunyantege nke, ndetse inshuro nyinshi ntunabanza kubaka umubano wawe na Kristo ngo bityo n'umugore wawe nawe ndetse n'abana bakubahe ku rwawe ruhande, cyangwa se bubake umubano nawe ku rwawe ruhande. Pawulo ati, ariko ndashaka yuko mumenya ko umutwe w'umugabo wese ari Kristo, kandi ko umutwe w'umugore ari umugabo, kandi ko umutwe wa Kristo ari Imana. Murumva iyo hierarchy, hejuru y'umugabo hari Imana, ndetse hejuru y'umugabo hakaba na Kristo, umugabo nawe akaba hejuru y'umugore. Iyo byatangiye gupfira hejuru rero bigenda bipfa no hasi. Iyo umugabo atubashye Imana, iyo umugabo atubashye Kristo, biragoye kugira ngo nawe azubahwe n'abo ayoboye. Kristo mu gihe yasengaga abwira abigishwa ngo mube umwe nk'uko ndi umwe na Data, bitwereka ko bidahera hasi ahubwo bihera hejuru. Ntabwo rero bihera ku mugore ngo abe ari we ugomba kubaha umutwe we gusa, ahubwo umugabo agomba kumenya ko agomba kubaha Kristo nk'uko nawe Kristo nawe abikora kuri Data, bityo ibyo yabibye nawe ku rundi ruhande bikamugarukira. Mugabo rero nubwo uri umutware, ariko nubwo n'umugore agufasha guhinduka, uzamenye ko ubonye umufasha ukwiriye, uzatuma ugira iherezo ryiza. Abagabo benshi ntabwo dukunda abagore badufasha guhinduka, ndetse twumva umugore yaba umuntu uhora wikiriza gusa ibyo tuvuze tutavuguruzwa. Ariko nubona umugore ugufasha guhinduka, nibwo uzaba ubonye umugore wari ukwiriye mu buzima bwawe, kandi muzarambana gasazana. Kandi nubona ugushyigikira mu bibi, ukabona washatse umugore ugushyigikira mu bibi, azaba atari we mugore wahawe wo kuzarambana nawe, kuko bizatuma mutagera kuri. Umugore wawe n'undi wowe, ariko w'umugore mugomba kuzuzanya. Niba muhora musenyana nta kintu mwazageraho, kuko umuyobozi agomba kuba ari ureba aho bipfira. Ese nka Yesu yaza guhora asenyana na Petero, mbaye ari we nifashishije urugero, kuko intege nke za Petero murazizi, zo tuziziranyeho ziranditse. Nka Yesu yaza kugenda yita kuri buri intege nke za Petero akamusenya ntamukomeze, byari kuzagenda bite? Ko ahubwo uko yagiye amwihanganira akanamukomeza, ari byo byatumye Petero aza kuvamo intumwa y'igitangaza. Nawe ni kuko yagufata icyitegererezo ukajya wihanganira intege nke z'umugore wawe, kuko uko mwihanganira urimo uramurema mundi muntu wifuza ko abawe. Inshingano y'ubutware y'umugabo itangira ku buryo w'ubwe abanye n'Imana, ikagurwa n'uburyo yigisha ijambo ry'Imana umugore we n'abana, kugira ngo ayoborere umuryango we mu cyitegererezo cy'ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana mu Befeso 6:4
aratubwira ngo namwe base ntimugasharirira abana banyu, ahubwo mubarere, mubahana, mubigisha iby'umwami wacu. Murumva ko ubuyobozi Imana yaduhaye n'ubuyobozi buyoborera mu ijambo ry'Imana kandi bufite icyitegererezo muri iryo jambo ry'Imana. Igihe cy'iterambere cyahinduye byinshi mu mibereho y'abantu ndetse n'ingo nazo zidasigaye, ariko hari ibidahinduka ariyo mahame y'ijambo ry'Imana. Ntabwo iterambere ryahindura ko umugabo ari umutware w'urugo, ntiryakwambura umugabo inshingano yo gukunda umugore we, gushakira umuryango ibiwutunga ari byo gututubikana, kuba umurinzi w'umuryango n'ibindi. Ayo ni amahame y'ijambo ry'Imana, iterambere uko ryasa kose ridashobora guhindura. Ariko uburyo aya mahame ashyirwa mu bikorwa bwo bushobora guhinduka bishingiye ku iterambere ry'umuco. Nk'uko tubivuze, umugabo afite inshingano zo gushakira umuryango ibyo ukeneye ngo ubeho, ndetse Bibiliya igafata utabikora nk'utizera. Ni ku ijambo ry'Imana ritubwira hariya mu rwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Timoteyo mu bice 5:8, haranditse ngo ariko niba umuntu adatunga abe cyane cyane abo mu rugo rwe, aba yihakanye ibyizerwa kandi ababaye mubi nyuma y'utizera. Murumva ko umugabo mu rugo afite inshingano ikomeye yo gushakira umuryango ibiwutunga, kandi yatabikoze amera nk'umupagani. Udashyira umwete rero mu gushakisha imibereho yabe abangwa ari inyuma y'umupagani. Ibi ntabwo bivuga ko umugore atamufasha, kuko mu migani 31 hahandi twavuze haba umugore w'icyitegererezo habivuga neza. Nyamara inshingano ya mbere kuri ibi ni iy'umugabo. Aha mu migani herekana uyu mugore ko akora imishinga myinshi yinjiza, ndetse imwe ikorerwa hafi indi igakorerwa kuri, kuko harimo guhinga, kugura umurima, gutunganya imigwegwe. Nyamara bitewe n'uko umugabo nawe yahagaze mu nshingano ze agakomeza kwerekana ubwenge mu byamugirira, uzasanga havugwa ko ari we wamenyekanye mu mudugudu. Umugabo we niwe byazaniye icyubahiro. Nubwo byakozwe n'umugore aho mu migani, ariko icyubahiro cyahawe umugabo. Ubu rero ibyo dukora byiza byose bihesha icyubahiro Kristo. Nyamara benshi mu babishima ntibanamuzi. Muzabona itorero dukora duhirimbana bishimirwe Kristo. Natwe rero bagabo, kuba umugore yakora ntabwo bivuga yuko bizabura kuduhesha icyubahiro. Bagabo rero, iterambere ry'abagore bacu rishobora gutuma rimwe na rimwe baturuta, baturusha amafaranga, baturusha icyubahiro. Ejo yaba meya akakuyobora, baturusha kugenda amahanga, yajya mu Bushinwa cyangwa i Dubai kandi akabikora neza kundusha. Ntabwo ari ikigeragezo rero ngo ntangire imirwano nawe, ahubwo ndasabwa kwerekana ubwenge mu byo mugirira, ndushaho kwigira kuri Yesu. Ijambo ry'Imana muri Yohana 14:12 ratubwira ngo nukuri nukuri ndababwira yuko unyizera, imirimo nkora na wazayikora ndetse azakora niyiruta, kuko njya kwa Data. Uwo ni Yesu wabivuze. Yesu yemera ko twakora imirimo iruta iyo yakoze, kandi ntibimutere ikibazo, nta n'ishyara bifitiye, kuko niwe wamamara. Byose rero bishingira ku mubano dufitanye, bigashingira n'uburyo twebwe tubyitwaramo. Ndagira ngo rero nkubwire mugabo, nta mpamvu n'imwe yagombye gutuma wacu umugore intege ngo kugira ngo atabari bunyuzwamo umugisha w'iterambere ry'urugo rwanyu. Oya, ibyo si impamvu. Nubwo umugabo afite ubutware, akaba afite n'inshingano zo gushaka ibitunga urugo, ashobora kubishaka kandi bikitirirwa wowe, ashobora kubikora kandi ukabyitirirwa, byose bikaba ari umugisha w'urugo Imana icisha aho ishaka, ariko byose ku nyungu zanyu. Nashatse rero kugira ngo mbabwire iby'ingenzi wakwigira kuri Yesu bikaguhindura umugabo w'umunyabwenge, werekana ubwenge mu byagirira umuryango we, mu byagirira umugore we, mu byagirira abana be. Turareba bike kuko ni byinshi
umugabo yagombye kuba akora inshingano y'ubuyobozi ibirimo inshingano nyinshi. Cya mbere ni ukuba kubana n'umugore wawe. Kubana mvuga mwahita mwibaza ute se ubundi umuntu ntabe umugabo ari uko abana n'umugore. Ndimo ndashaka kuvuga presence y'umugabo iruhande rw'umugore we. Umugabo agomba kuba preza hafi y'umugore we. Tugira igihe cy'akazi, tukagira igihe cy'inshuti, nyamara icy'umugore kikabura. Wanahaba ukahaba udahari, urangariye muri telefone cyangwa muri TV, nawe akabibona akabona ko urangaye. Reba rero igihe umugore wawe ku munsi, mu kwezi ndetse no mu mwaka. Urebe nawe wikorere auto evaluation, urebe igihe umuha uko kingana. Ijambo ry'Imana ritwereka ko mu kuza mu isi kwa Yesu yaje aje kubana natwe. Twavuze ko byose Yesu ariwe cyitegererezo. Muyo dusomye muri Matayo igice cya mbere umurongo wa 23, haratubwira ngo dore umwara azasaminda kandi azabyara umuhungu azitwa Emmanuel, risobanurwa ngo Imana iri kumwe natwe. Ndetse wareba no mu isezerano rya kera, izina ry'Imana ryitwa Jehova Shama bivuga Imana ihari, Imana iboneka, Imana iraho ngaho. Ukwiye rero kuba umuntu uboneka ufatiye kuri iki cyitegererezo cya Emmanuel. Yesu kwitwa Emmanuel nuko yahisemo kuza kubana n'abantu be. Niyo mpamvu n'umugabo akwiye kubana n'umugore we, kumushakira igihe cyo kubana kandi bakabana hari, atari igihe kiri kantitatifu, ndashaka kuvuga karite y'igihe. Kubana n'umugore ukahaba akabona ko hari, yakureba akabona umutegeye amatwi, yakureba akabona urimo uramwitegereza, akabona muri kumwe. Imana idufashe icyo gihe bagabo tukibone. Iyo urebye mu itangiriro ibice 26, uhereye ku murongo w'8 ukageza ku 10, iki ni igihe Isaka yari yahunze kubera ubukene n'inzara. Aho yari yahungiye aragenda abeshya ko umugore we atari umugore we, ari mushiki we, baranamutwara. Ariko mu gihe ngo umwami waho yari arimo arebera mu idirishya ngo abone uko Isaka arimo akina na Rebeka, ngo abona simbye abantu bakina bisanzwe nk'abantu bazanye guhaha, ngo abona arakina nawe nk'umugore we. Buriya umugore wawe akeneye n'igihe cyo gukina, akeneye ko munakina kandi mugakina nk'umugore n'umugabo, mugakina bidasanzwe uko murebana bikaba bihindutse bidasa nk'uko warebana n'abandi bagore babonetse bose. Gerageza gusangira n'umugore wawe atari ukurya wenyine ngo nawe aze gusangira n'abantu. Ubwo ni uburyo ndimo mvuga bukeya cyane bw'ukuntu washakira umugore igihe. Na Yesu yasangiraga n'abigishwa be, murabizi. Ndetse n'itegeko ry'igaburo ryera yaritanze mu gihe cyo gusangira. Tugomba rero gutanga umwanya ku bagore bacu aho kuwutanga muri smartphone, kuruta ko uko waha umwanya umugore wawe. Uzasanga umuntu yari kuri smartphone ayihanga amaso atanakebuka ku ruhande, ariko nyamara atahangara kureba umugore we mu maso. Ibyo birababaje cyane bagabo. Ibiganiro byacu ntibikwiye guhora bivuga ku mafaranga, bivuga ku bana, bivuga ku nzu, mbese bivuga ibitagenze neza. None se muribaza ko bagabo Yesu nawe afashe umuco wo guhora ducyurira ibitatunganye, akaducyurira ibyaha byacu aho twazasubira mu materaniro? Niba rero twifuza ko abagore baza badusanga batwishimiye, natwe twitoze kubaha umwanya no kubana nabo atari umwanya wo kubacyocyora no kubabwira nabi. Icya kabiri, umugabo ushaka kwigira kuri Yesu akerekana ubwenge mu rugo rwe, akwiye kuba umunyamwuka. Mu Befeso hariya mu bice 5 umurongo wa 25 kugera ku 33, hatubwiye ko umugabo akwiye
kubanza cyangwa se kubana n'umugore we nk'uko cyangwa se kubaha inshingano ye nk'uko Kristo nawe abikorera itori. Kuba umunyamwuka mvuga ni ukwemera kuyoborwa n'umwuka no kwera imbuto ze. Waba ugerageje umugore umusabye kukugandukira kandi umugabo wowe ubwawe wiyiziho kuri umusambanyi, wiyiziho kuri umurwanyi, wiyiziho kuri umusinzi, wiyiziho amahane atandukanye. None se kuri musaba umugore kukugandukira, wowe warananiwe kugandukira Kristo. Ntabwo rero imbaraga zo kukugandukira zahita ziboneka nawe warananiwe kugandukira Imana. Nta nubwo byakugora cyangwa ngo wirirwe ubisaba umugore wawe ngo akugandukire, azi kuri inyangamugayo, azi kutajya umuca inyuma, azi yuko utari igisambo, azi kutari umugabo wikunda, byanze bikunze kukugandukira byamworohera cyane. Kugaragarwaho rero n'intege nke bituma bawe batakugandukira. Yesu turamwubaha tukagira naho twiyiriza ubusa tutamureba kubera gusa urukundo yadukunze. Natwe rero niba dushaka ko abagore batugandukira bakatwubaha nk'uko tubyifuza, nitwe dukwiye gutanga byinshi nk'uko Kristo yatanze byinshi kugira ngo itorero ribe ririmo rimugandukira, ribe ririmo rimwubaha, ribe ririmo ryigomwa kubwe. Biradusaba rero kuba nka Kristo tugafatira icyitegererezo kuri we. Icya gatatu, umugabo ni umuyobozi w'umurinzi w'urugo rwe. Ni umuyobozi akaba n'umurinzi w'urugo rwe. Yesu Kristo arabivuga hariya muri Yohana igice cya 10 umurongo wa 11. Aravuga ngo ni njye mwungeri mwiza. Umwungeri mwiza apfira intama ze. Aho Yesu ahagaragariza itandukaniro riri hagati ye n'abanyedini n'abandi bayobozi bamubanjirije. Yesu we yemera gupfira umukumbi, yemera kuwurinda kugeza ku rwego rwo kuwitangira. Twagombye rero kwerekana ko tutari nka ba bandi bakurikirira abagore amafaranga, bakurikirira abagore ibyo babashakaho, bamara kubigeraho bakabata. Murabizi iyo turambagiza tuba tuvuga amagambo meza, tuba twumva twabagabira byose, ariko none se yageze mu rugo bya bindi wamwizezaga bikwiye kuba birangira kandi ariho yakumviye akaza. Nibutse inkuru imwe y'umugabo umwe. Uyu mugabo wari na mukuru ariko atari mukuru cyane kuko bari bagifite abana bato, hanyuma bihishanya n'umugore we baza kubavumbura bajya kubica. Babagezeje aho babicira, umugabo asaba ijambo bararimuha. Arababwira ati hari ikintu nifuza kubasaba rwose, kunyicaho munyice nk'uko mwabigambiriye ariko munyemereye. Nabisabiraga ikintu kimwe, mwikwica umugore wanjye musabiye imbabazi. We yemera gupfa ariko asabira imbabazi umugore we. Barabimwemerera, umugabo baramwica, umugore arokoka atyo. Ntiyapfuwe munsi, ahita ahindura ubwihisho n'uyu munsi aracyariho. Imana ishimwe. Ariko kubaho k'uyu mugore arabikesha umugabo, kuko umugore nta mbabazi yari yisabiye, ariko umugabo aremera aramwitangira. Bavuze bati ubwo tuba twishe umugabo biraba birangiye n'umugore, wenda tuzamwica ejo cyangwa se nanasigara ntacyo azaba yimariye. Byahesheje umugore kuba kiriho nta bugingo n'ubu. None se bagabo, njyewe nawe twabishobora, cyangwa se twakiza amagara yacu, Uwiteka dushoboze. Abagabo benshi biyitaho bakibagirwa abagore babo. Ugasanga yaririye mu kabari, arya neza, yambaye neza kurusha umugore, afite telefone y'igitangaza, umugore ntaka afite gahora gapfa buri munsi. Ugasanga hejuru ya telefone yashyizeho n'igisaha gihenze. Ibyo byose ari ibigenda ku mugabo, ariko Yesu we yisize ubusa aratwitangire. Twige rero kugira umutima nk'uwa Kristo, natwe tubane n'abagore bacu, tubane n'abana bacu, tunigomwa tubitangira, kuko aricyo kizatuma tuba abayobozi beza b'icyitegererezo. Icya kane, umugabo mwiza
afasha umugore we imirimo yo mu rugo. Kubera umuco twakuriyemo benshi mu bagabo bumva gufatanya n'abagore imirimo ari ugusuzugurwa. Nyamara umugore si umukozi wo mu rugo, ni umufasha kandi umuntu afasha uhari. Dufatiye ku cyitegererezo kuri Yesu Kristo mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Mariko, haratubwira ngo mu bice 16 murongo wa 20 ngo abo barasohoka bigisha hose, umwami Yesu ari kumwe nabo abafasha, akomeresha ijambo ry'ibimenyetso byagendanaga naryo. Yesu abana n'itorera ahantu hose, ntabwo arireka ngo ryirwarize, ntabwo arireka ryonyine. Natwe niko abagabo bafatira icyitegererezo kuri Kristo, dukwiye kuba dufatanya n'abagore muri byose. Nubwo umuco wacu atari byo ushyira imbere, ariko nicyo dukwiriye kuba twitoza. Umwami Yesu agendana n'itorero hose, akagenda arifasha muri byose, ntajya arita, ntajya arihana. Yewe mugabo, ukwiriye gufata icyitegererezo, ufasha umugore wawe, ntumuhindura umugaragu, ukamufasha mu burere bw'abana mwabyaranye n'indi mirimo. Ntureke umugore wawe agenda ngo acupirire hariya, wowe wageretse akaguru ku kandi. Imana ibigufashemo. Ikindi, umugabo akwiriye kuba intangarugero. Ubuyobozi bw'umugabo bukwiye kuba bandebereho. Irinde gusa na ba bandi batanga gahunda y'ibyo abantu bari bukore, muze gukora mutya, muze kubigenza mutya, oya. Ahubwo wowe kora, ube bandebereho. Kuko nutanga amabwiriza uzanagaruka unenga ibyo batatunganije. Ahubwo yoboza rero gufata intambwe ya mbere abandi bagukurikire. Umuyobozi mwiza numenya gutuma abandi bamwigana mu byo akora. Niba ushaka kugira rero umugore n'abana bubaha, basenga, bikore nawe kandi ubikore mu buryo butuma bakwigana. Muri Yohana niko Yesu yabikoze. Hariya muri Yohana 13 yereka umurongo wa 13 ukagera kwa 15, ubwo yabozaga ibirenge yaravuze ngo munyita shobuja, none mbogeje ibirenge, mbahaye icyitegererezo kugira ngo mukore nk'uko nanjye mbakoreye. Yesu rero ni utwigisha gukundana, kandi mu kubitwigisha yakoresheje ibanga ryo kwicisha bugufi abicyitegererezo. None rero nawe mugabo, uyu niwe tugomba kureberaho ngo duhindure abagore bacu n'abana bacu uko twifuza. Reba rero, niba utabikoreza umutwaro nawe udashobora gukozaho umutwe w'urutoki. Ndagira ngo nkomeze no ku cya gatandatu. Bagabo, dukwiye kugira ikinyabupfura ndetse no kubaha. Mu bagabo benshi yumva ko ari umutware w'urugo, kandi nibyo Imana yarabiguhaye, ariko ntibikwiriye ko urangwa n'imvugo ndetse n'imyifatire itari mu bupfura. Kuko umugore wawe n'abana bawe nabo bakeneye guhabwa agaciro. Ugasanga urinjira ntunasuhuza umugore wawe, ukazubaza amazi arihe, ubwo uba wakoze iki, ntacyo ushoboye, ntacyo muzimarira, mutamfite ntimwakwikamira nayimbwa, n'ibindi n'ibindi. Igize icyo ukora, ugize icyo akora, ntagishimirwa. Ahubwo ni uguhora wibutsa ko ari wowe ukomeye. Ndagira ngo nkubwire ngo rwose ukwiriye kwisubiraho. Benshi bumva yuko hari kwikakaza mu rugo ari byo bizatuma bubahwa, ndetse ugasanga guseka abisiga inyuma y'umuryango yacinjira mu rugo. Nyamara Yesu we, nubwo yari Imana, wasangaga n'ubu ndetse usanga agira ikinyabupfura. Iyo dusomye hariya mu byahishuwe mu bice 3:20, aravuga ngo dore mpagaze ku rugi ndakomanga, umuntu niyumva ijwi ryanjye agakingura urugi, nzinjiriwe dusangire. Mu by'ukuri Yesu ashobora no kwinjira urugi rudakinguye, ubwo bushobozi arabufite. Ariko aravuga ngo mpagaze ku rugi ndakomanga, arindiriye gukingurirwa. None se kuba umugabo bikubuza kugira ikinyabupfura, bikubuza kubaha umugore n'abana bawe ngo kukubaruta kuri shefu, bikubuza kuvuga neza? Imana idufashe, iduhe imbaraga abagabo kugira ngo tumenye ubu butware twahawe uko tukwiye kubukoresha. Twigire rero kuri Yesu guha abagore bacu n'abana bacu agaciro bakwiye. Uziko n'umwuka wera atajya dukoza isoni mu bantu,
kandi twanacumuye. Imana rero idufashe kwiga uburyo dukwiye kubanamo n'abagore ndetse n'abana bacu. Ndagira ngo rero iki tukige kandi tugikomereho cyane. Ikindi bagabo nababwira ni ukugira isuku. Kugira isuku. Abagabo benshi usanga batita ku isuku, nyamara bakavuga ko bifuza isuku ku bagore babo. Mwene data, ibyo ni byiza, ariko ibyo byiza wifuza n'abandi nibo nawe nibyo bakwifuza. Gira isuku ku mubiri. Hari abajya kuryama ugasanga amashuka ahise ahindana kubera kudakaraba, akifuza ko umugore we amusoma atajya yiborosa. Hari n'abanduza abagore babo ugasanga bagize za infection kubera igitsina cy'umugabo kiriho umwanda, cyangwa se intoki zidakarabye, cyangwa se ugasanga afite inzara ndende yateretse zikomeretsa umugore we. Isuku rero igomba kugera no ku myenda, igomba kugera ku ahantu ari hose, no kumenya gushyira ibintu ku murongo. Ntabwo kuba ndi umugabo bivuga ngomba kujugunya ibintu byose aho mbonye ngo ababitora barahari. Bagabo, mureke twitoze kugira isuku. Iyo urebye ukuntu Yesu yiyerekanye mu byahishuwe yiyereka Yohana, uko yari afite imisatsi y'umweru, uko yari yambaye, usanga nubwo yari Imana ariko yari afite isuku. Ndetse uzasanga n'abamarayika aho biyerekana bafite isuku. N'Imana ntiyakundaga umwanda, yewe no mu rugendo rw'Abisiraheli ibijyanye n'umwanda byose Imana yari yarabihinduye ibizira. Shuti yanjye, mugabo, mwene data, mugenzi wanjye, itoze kugira isuku. Uzaba urimo werekana ubwenge mu byo ugirira umugore wawe. Rimwe umugore igeze kuza kundegera umugabo utajya yiborosa, ngo umugore yumva agiye guhaguruka ngo ajye iwabo, ngo kugeza ubwo bageraga mu buriri umugore akumva arashaka kuruka. None se mugabo, umugore wawe azagera ashaka kuruka cyangwa ngo ahaguruka asubire iwabo kubera umwanda wawe? Imana igufashe nawe mwuka gusobanurire kurushaho. Ndagira ngo rero kubera ubu buryo turimo dukoresha ngane ku musozo, reka rero soze mbabwira bagabo bagenzi banjye ko inshingano twahawe yo kuba abatware b'urugo ari nziza, ariko iranakomeye. Urugo niyo institution yabayeho mbere mu isi, kandi ni nayo izindi zikomoraho kubaho kwazo. Urubyiruko rwiza ruva mu rugo, abagabo n'abagore beza bava mu rugo, abayobozi beza bava mu rugo, abapasitoro beza bava mu rugo, abanyamasengesho beza bose bazakomoka mu rugo. Mbere y'uko twitwa abanyacyubahiro beza, nimureke tubanze tuba abagabo beza, nibyo bizahindura isi ikaba nziza. Kwibuka, mwibuke ko icyaha cya mbere cyakomotse mu rugo. Ndakwifuriza ko rero Imana yaguha ubwenge mu byo ukorera umugore wawe n'ibyo ukorera abana bawe, wigira kuri Kristo ukamugira icyitegererezo. Kandi aho usanze ufite intege nke, ntureke cyangwa se ngo uzuyaze guhinduka no gusaba Imana imbabazi no gusaba Yesu wo cyitegererezo cyiza kuguhindura umugabo ukwiriye wujuje ibikenewe byose. Munyemerere dusenge. Imana ibaho umugisha. Ndagushimiye kuri data wa twese mwiza, kandi uzi intege nke zacu ukatwitaho muri byose. Tumaze umwanya tuganira n'aba bagabo icyatuma ingo zacu zirushaho kuba nziza muri iki gihe cy'iterambere. Dukeneye ubwenge, dukeneye kumurikirwa nawe. Nyemerera udutegera amatwi, utwumvire kandi utwiteho, bituma mwami urugo rwa mwene data na mushiki wacu wabahaye n'abana wabahaye ruba urugo rwo kwifuzwa, abarugize bakarwifuza, abaturanye narwo bakarwifuza, rukaba urw'umumaro mu gihugu no mu itorero. Ni mu izina rya Yesu Kristo tubisabye twizeye. Amen.